Muraho neza. Kristo Yesu akuzwe. Mu nsanganyamatsiko tugiye gusangira muri inyigisho, inyigisho irebana n'amasakramentu, amasakramentu matagatifu. Aya masakramentu duhererwa muri Kiliziya, twahawe tukiri abana wenda, tukiri impinja, ndetse na n'uyu munsi Kiliziya ikomeza kutureresha, kuduha kugira ngo dutungire roho zacu. Nkuko rero natwe akenshi twaje duturuka mu muryango, umva buri wese afite aho aba abarizwa, umuryango abarizwamo, nagira ngo turebere hamwe icyo amasakramentu atumariye iwacu mu muryango, iwacu mu rugo. Ariko mbere yuko twasangira icyo ayo masakramentu atumarira, reka twongere twiyibutse amasakramentu ubundi ni iki. Ko hari igihe wenda tubivuga dutyo, tuzahabwa amasakramentu tukabivuga mu mvugo, tukabona abayahawe habaye umunsi mukuru, bikarangwa n'uko wenda habaye ibirori, abantu bakanywa bakarya, ukagira ngo isakramentu ni icyo ngicyo gusa, ku buryo hari umuntu ushobora gukeka yuko guhabwa isakramentu ari ukurya no kunywa. Kubera yuko wenda yabonye kwa kanaka bahawe amasakramentu, cyangwa se iyo hatanzwe amasakramentu muri karitsiye cyangwa se mu baturanyi haba habonetse aho umuntu ajya kuvumba. Sa amasakramentu ni icyo ngicyo gusa. Kristo Yesu akuzwe. Amasakramentu rero wenda twabyize kera muri gatigisimu, wenda twarabyibagiwe, ariko amasakramentu cyangwa se sakramentu ni ikimenyetso kigaragara Kristo yifashisha, ni ukuvuga Yesu Kristo yifashisha muri Kiliziya ye kugira ngo aduhe inema ye itagaragara. Mu yandi magambo, amasakramentu ni ibimenyetso bitanga ingabire byashyizweho na Yesu Kristo ubwe, maze abiraga Kiliziya kugira ngo muri byo tujye duhabwa ubugingo bw'iteka. Mu masakramentu tuhabwa ubugingo bw'iteka. Amasakramentu si ubwa mbere tuyumvise, turanayazi. Nangahe icya mbere? Amasakramentu nangahe? Arindwi. Irya mbere? Irya kabiri? Ukaristiya. Irya gatatu? Ugukomezwa. Irya kane? Nta kibazo, ugusigwa kw'abarwayi. Irya gatanu? Penetensi. Irya gatandatu? Ugushyingirwa. Irya karindwi? Ubusaseridoti. Ndumva tuyazi. Kristo Yesu akuzwe. Ayo masakramentu yose rero uko ari arindwi, Kiliziya iturereresha nk'ibimenyetso nyine bigaragara Kristo yayisigiye kugira ngo Kiliziya ijye yareresha abana bayo, yose rero akuzuzanya. Duhereye kuri rya sakramentu ry'ibanze cyangwa se y'amasakramentu y'ibanze, irya mbere duhabwa ni irihe? Batisimu. Buriya rero mu masakramentu hagabanyijemo ibyiciro bitatu. Uko ari arindwi, nibyo yose ni arindwi, ariko harimo ibice bitatu. Igice cya mbere hari amasakramentu y'ibanze. Sakramentu y'ibanze aduha kunga ubumwe n'Imana. Amasakramentu y'ibanze ni ya yandi atatu abanziriza ayandi, twamaze kuyavuga mu kanya. Irya mbere ni batisimu, irya kabiri batisimu, hakurikira n'iki? Ukaristiya. Irya gatatu ugukomezwa. Aya masakramentu tuyita amasakramentu y'ibanze. Mwarimu yazi uko ari atatu: batisimu, ukaristiya n'ugukomezwa. Ni amasakramentu y'ibanze uko ari atatu. Ayo masakramentu rero agize icyiciro cya mbere, icyiciro twakwita yuko ari amasakramentu
aduha kunga ubumwe n'Imana. Hari n'andi n'ikindi cyiciro rero, tumaze kubona icyo cyiciro cya mbere. Amasakramentu aduha atwinjiza mu Kristo, akaduha kunga ubumwe n'Imana. Tumaze kuyabona batisimu, ugukomezwa n'ukaristiya. Hari n'andi masakramentu, cyiciro cya kabiri ubwo ngubwo cy'amasakramentu asubiza abantu cyangwa se abakristu ubugingo, cyangwa se abafasha mu bizazane bahura nabyo mu buzima bwa hano ku isi. Urumva hari ayibanza abanza aduha kunga ubumwe n'Imana, ariko mu buzima tubamo hano ku isi dushobora guhura n'ibizazane, kandi duhura nabyo kenshi. Harimo indwara duhura nazo mu buzima bwa buri munsi, hakabamo hari indwara zo kumubira, hakaba n'indwara zo kuri roho. Indwara ya mbere ya roho burya ni icyaha, kuko ari cyo gituma roho yacu yandura. Hari amasakramentu rero asubiza, adusubiza ubugingo, cyangwa se akadufasha muri cya gihe twahuye n'ibizazane mu buzima bwa buri munsi. Ubwo aho ngaho mwahita mwumva amasakramentu ari muri icyo cyiciro. Nayaho ubwo ngubwo penetensiya no gusigwa kw'abarwayi, nibyo rwose. Icyo cyiciro cy'amasakramentu adusubiza ubugingo, ndetse akanadufasha, akadukiza indwara duhura nazo mu buzima bwa hano ku isi. Icyo ni icyiciro cya kabiri. Hari n'icyiciro cya gatatu rero. Hari amasakramentu agwiza imbaga y'Imana, ndetse akanashishikariza ubumwe bw'iyo mbaga. Ayo masakramentu kandi akaba agamije gufasha abandi kwitagatifuza. Mu yandi magambo, ni amasakramentu atanga ubutumwa bwihariye. Muri ayo masakramentu arindwi twavuze, mwabonamo yahe muri ayo masakramentu maze kuvuga? Amasakramentu atanga ubutumwa bwihariye. Harimo ubusaserdoti, nibyo, hakabamo no gushyingirwa. Icyo ni ikindi cyiciro cya gatatu. Reka rero tugende tureba mu buryo bw'incamake amwe mu masakramentu yadufasha by'umwihariko. Wenda kuyavugaho yose byadutwara igihe kinini cyane, cyarenga iki gihe tuba twagenewe iyi nyigisho, ariko byibuze nifuzaga yuko uyu munsi twagaruka ku masakramentu agomba kudufasha iwacu mu rugo, nk'uko inyigisho y'uyu munsi ifite umutwe witwa ngo akamaro k'amasakramentu iwacu mu rugo. Reka turebere hamwe ya masakramentu twakagombye guha agaciro by'umwihariko iwacu mu rugo, kuko adufitiye akamaro nk'abakristu ndetse n'abadukomokaho bose. Duhere ku isakramentu rya mbere duhabwa, isakramentu rya batisimu. Isakramentu rya batisimu, rya sakramentu ritwinjiza muri kiliziya, rikaduha kwitwa abakristu, ni ukuvuga abakristu. Isakramentu ritugira abana b'Imana. Isakramentu rya batisimu, ntabwo umuntu yajya kuvuga uburyo ritangwa cyangwa se abaritanga, byatwara igihe kinini, ariko nagira ngo twongere twigarukeho iwacu mu rugo. Iyo dutegura abana bacu, iyo dutegura abavandimwe bacu batarihawe kugira ngo bajye guhabwa iri sakramentu rya batisimu, kuri iki gihe twebwe wenda nk'abasaserdoti, kubera ko dukora ubutumwa, turabibona kenshi, ukabona mu gihe cyagenewe gutanga amasakramentu ku bagarukira Imana, babandi bahabwa amasakramentu bakuze batarayaherewe igihe cya ngombwa, ugasanga hari abantu baza guhabwa amasakramentu barararanyije, niko umuntu yabyita, barakererewe. Ugasanga umwana aravutse iwacu mu rugo, turi ababyeyi, turi abakristu, ariko umwana akarinda kura, akagira imyaka
itanu itandatu irindwi umunani atarabatizwa. Kandi tuzi ko umuntu agomba kubatizwa akiri yahombye kubatizwa ubundi akivuka, kuko abatirizwa mu kwemera kwacu nk'ababyeyi, kugira ngo dufashe roho ye, kugira ngo igihe ahuye n'ibizazane nk'uko twabonye yuko bitabura mu buzima bwa buri munsi, yaba indwara yaba n'ikindi cyamutwara atarakura, no kuvuga cyamwambura ubuzima, kugira ngo abe yareguriwe Imana. Ugasanga rero hari igihe twibagirwa icyo kintu cyangombwa ku bana bacu, kubahesha rya sakramentu rituma begurirwa Imana bakiri batoya, bakiri impinja. Uwo muco rero usanga ugenda waduka kandi ukwira muri benshi, kubera yuko wenda ngo dutegereza yuko tubanza kuzabona icyo tuzaha abazataha ubwo bukwe k'umwana wacu nahabwa amasakramentu, tukabanza tugashaka ibyo tuzabakiriza, ibiribwa n'ibinyobwa. Ugasanga twibagiwe icy'ingenzi, umwana wo kugira ngo tumufashe ahabwe rya sakramentu, ngo reka tubanze dutegereze, tuzabanze tubone urwagwa n'ubushera tuzaha abazaza kudutahira ubukwe. Byaba byiza ibyo ngibyo bibonetse byo kwakiriza abantu, ariko na rya sakramentu ryatanzwe, kuko niryo ryibanze. Bya bindi dutekereza yuko biza gufasha mu kwakira babandi, biza ari inyongera, ntabwo ari byo byibanze. Hari igihe rero tubigira ibanze, ugasanga wa mwana wacu avukijwe ya mahirwe yo guhabwa rya sakramentu rigomba kumugira umukristo, rigomba kumwegurira Imana. Nagira ngo rero uwo muco ugenda waduka utari mwiza, natwe tugize amahirwe yo gukurikira iyi nyigisho, cyangwa se nabo tuzabona duturanye bafite iyo ngeso, uwo muco wo kudahesha abana babo amasakramentu, cyane cyane iryo ry'ibanze rya batisimu, ibinjiza mu muryango w'abana b'Imana, tujye twibuka kubagira inama, twibuke kubahana. Isakramentu niryo ry'ibanze. Batisimu rero tujye twibuka yuko umuntu ayihabwa akivuka, kugira ngo turwane kuri roho ye, yegurirwe Imana akiri mutoya. Buriya hari igihe tugendera nyine ku bigaragara inyuma gusa, ariko tukibagirwa ubwo buzima bwa roho bw'umwana. Reka mbaze ababyeyi muri hano, umwana yakivuka mukamukorera iby'ibanze bisabwa, iyo amaze kurira umukorera iki kindi? Iyo arize uramwonsa? Ngize amahirwe murabyivugiye, uramwonsa. Kuki umwonsa? Kugira ngo wite ku buzima bwe, abone igitunga umubiri we, abone igitunga ubuzima bwe. Kuki rero umwana iyo arize duhita twibuka yuko akeneye icyo gitunga umubiri we, ariko tukaba twakwibagirwa yuko akeneye n'igitunga roho ye? Ngaho rero haba harimo ikibazo gikomeye. Tujye twibuka yuko umuntu atagizwe n'umubiri gusa, umuntu agizwe n'umubiri na roho. Niyo mpamvu rero tugomba guhesha abana bacu batisimu bakivuka bakiri impinja. Bidashobotse yuko yihabwa akivuka, akayihabwa muri ya minsi mikeya amaze kuvuka. Batisimu rero tujye tuyitaho, kubera yuko niryo sakramentu rya mbere ritwinjiza muri kiliziya, umuryango w'abana b'Imana. Niryo sakramentu ritwegurira Imana, kandi twibuka yuko ritutegurira abana bacu Imana. Sekibarahari nawe abari aho ngaho ashaka kumwigarurira. Ejo rero niwumva yigaruriwe na Sekibi, aho ngaho wamenya yuko ari ukubera uburangare bwawe. Tujye twibuka rero kwegurira
abana bacu imana bakivuka cyangwa se mu minsi ya mbere y'ubuzima bwabo. Hari n'ikindi tujya duhura nacyo mu buzima bwacu mu ikenurabushyo cyangwa se muhura nacyo namwe mu mibereho yacu ya buri munsi, mibanire yanyu. Akenshi iyo umuntu atagize ayo mahirwe yo guhabwa rya sakramento rya batisimu ngo yegurirwe Imana akiri mutoya, akiri uruhinja, bikaba ngombwa yuko azarihabwa wenda amaze gukura. Hari nubwo habaho igihe umuntu utarahawe rya sakramentu ahura na cya cyago twahoze tuvuga bya byago bitabura mu buzima bwa buri munsi, indwara, ibyorezo, accident, ku buryo twabona uwo muntu ageze mu kaga katuma yamburwa ubuzima cyangwa se ava muri uyu mubiri. Reka noneho mbibutse yuko isakramentu rya batisimu natwe abakristo, abakristo dusanzwe dushobora gutanga iryo sakramentu turiha abavandimwe bacu. Mwari mubizi ko umukristo usanzwe ashobora gutanga batisimu. Ubundi batisimu itangwa n'abari mu nzego z'ubusaseridoti nyobozi, ni ukuvuga umwepiskopi, umusaseridoti, umupadiri cyangwa umudiakoni. Ariko igihe abo ngabo batabonetse, ariko umuvandimwe ari mu bihe bikomeye byatuma ava mu mubiri, ava mu buzima, adahawe iryo sakramentu rya batisimu, kiliziya yemerera umukristo uwo ari we wese, ni ukuvuga ariko umukristo nawe wabatijwe wemera, kiliziya imuha ububasha bwo gutanga iryo sakramentu ariho wa muntu uri mu byago, muri bya byago byamwambura ubuzima. Ni ukuvuga twese niba twarabatijwe, ndumva ndabona bari hano tumaze gukura, niba atari twese twabatijwe ndatekereza yuko ari benshi, buriya rero namwe mufite ubwo bubasha bwo gutanga isakramentu rya batisimu kuri uwo muntu uwo ari we wese waba uri mu byago byatuma ava mu mubiri, byatuma abura ubuzima buryo bwihuse, ukaba wamurwanaho ukamuha ya batisimu ibanza kumwegurira Imana kugira ngo agende yeguriwe Imana. Icy'ingenzi rero gisabwa kugira ngo utange iryo sakramentu, icya mbere ni ugukora iko kiliziya ibiteganya mu gutanga isakramentu rya batisimu. Uburyo kiliziya yashyizeho, igitabo cy'umukristu dutunze niba atari twese ni benshi, kirimo uburyo dutanga iryo sakramentu rya batisimu. Igihe rero ubona hari umuntu uri muri icyo gihe cy'ibyago byamwambura ubuzima, nawe ujye wibuka yuko ufite ubwo bubasha, kiliziya iguha ububasha bwo kuba waha uwo muntu isakramentu rya batisimu. Ufate cya gitabo cy'umukristo cyawe urebe uburyo kiliziya yateganyije mu gutanga isakramentu rya batisimu, hanyuma umuhe iryo sakramentu agende neza, yitahire neza. Si byiza yuko umuntu yava muri uyu mubiri adahawe iryo sakramentu ateguriwe Imana. Tujye twibuka yuko kiliziya yaduhaye ubwo bubasha nk'abakristu bwo kugira ngo tujye turwana kuri roho z'abavandimwe bacu. Ikindi nacyo kijyana n'isakramentu rya batisimu duhura nacyo mu ikenurabushyo, namwe mujya mubona mu buzima bwa buri munsi iyo dutanga rya sakramentu rya batisimu, ni uburyo duhitamo izina ry'umwana igihe agiye guhabwa batisimu, ndetse n'uburyo duhitamo uzamufasha mu buzima bwe bwa gikristo, ni ukuvuga wa mubyeyi we wa batisimu. Kuri iki gihe hari igihe duhitamo amazina, ubundi kiliziya itwibutsa yuko tugomba guhitiramo umwana wacu izina
y'umutagatifu ni ukuvuga umuntu wabayeho ubuzima bwe hano ku isi atanga urugero rwiza ndetse n'Imana ikaba yarabimwituye ikamujyana akaba ari iruhande rwayo. Kiliziya rero itwibutsa yuko tugomba kwifuriza ibyo byiza abana bacu, tukabaha iryo zina ry'umutagatifu tuzi neza, kugira ngo azakure mu buzima bwe bwa Gikristo akurikiza rwa rugero rw'uwo mutagatifu yisunze. Kiliziya niyo nama itugira. Ariko kuri iki gihe usanga iyo tugiye gufata amazina ya Gikristo cyangwa se amazina ya batisimu, hari igihe tutareba icyo kintu cyangombwa ku izina ry'umutagatifu. Usanga turafata amazina kuko wenda ari amazina agezweho, tutazi aho yaturutse, tutazi icyo avuga, tutazi inkomoko yayo, ugasanga niyo twifuza kwita abana bacu igihe bahabwa batisimu. Ibyo rero ntibyari bikwiye. Tujye twita abana bacu amazina y'umutagatifu tuzi neza, kandi twifuza yuko yabera urugero umwana wacu twifuza guhesha batisimu. Hari ahantu nagiye nsanga umwana bamwise yaratarabatizwa, nuko mbaza umubyeyi ati uyu mwana yitwa nde, ambwira izina ry'Ikinyarwanda nyine. Mubaza nti se ni ryo ryonyine afite? Ati ntabwo arabatizwa. Se urumva uzamubatirisha iri ngo nzamubatirisha aka nanjye banza kunshanga nuko namwe aka urubyiruko ruri hanora umanika akaboko turebe urubyiruko. Ako kazina murakazi, bakita ngo gasilenge mu rubyiruko ngo aka murakazi. Ni ukuvuga umubyeyi wayo yararyumvishe gutyo, wenda urubyiruko rurivuga yumva ari akantu kagezweho, bakavuga ku maradiyo, bakavuga mu mvugo y'urubyiruko basuhuzanya ngo nitwa kanaka aka agira ngo ni izina. Nuko nawe yari afite icyo gitekerezo cyo kuzamubatirisha ngo aka, nuko narumiwe ariko narahereyeho ndamusobanurira, ndatekereza yuko yasobanukiwe. Ariko ibyo nyine byanyeretse yuko hari igihe twifuza cyangwa se dutekereza kuzaha amazina abana bacu tutazi inkomoko yayo. Ni byiza yuko rero twajya duha amazina abana bacu tuzi inkomoko yayo, tuzi n'abatagatifu bagize iryo zina, kugira ngo umwana wacu azakure arebera kuri urwo rugero k'umutagatifu yisunze. Kandi twajya dutoza abana bacu gukurikiza urwo rugero rw'umutagatifu yisunze. Mbere na mbere akarukurikiza abanza kumenya amateka y'uwo mutagatifu, tukajya tumenya n'amateka y'umutagatifu twisunze. Buriya ndibaza niba mpaye mikoro buri wese muri twe nkamubaza nti bazi nawe mutagatifu uzi ubuzima bwe, sinzi niba buri wese yabumbwira. Buri wese arabuzira, ntihagire ubeshye, ntabwo mubuzi. Tujye twihatira rero kumenya ubwo buzima bwa bazina bacu mutagatifu. Haba hari ibitabo byinshi bivuga kuri ku batagatifu, utanabibonye wabaza. Hari abantu benshi bagufasha kumenya ubuzima bwe, kugira ngo ujye umenya ubuzima bwamuranze, kugira ngo n'urugero aguha ubashe kurukurikiza. Narindi rero kuri iryo zina duha abana bacu muri batisimu. Noneho rero tukaza tukagera ku buryo duhitiramo abana bacu ababyeyi bo muri batisimu, abandi bazabafasha mu buzima bwabo bwa Gikristo. Nanone hari umuco wadutse usanga mu gihe tujya guhitiramo abana bacu uzabafasha, ugasanga turibanda kuri bya bindi bigaragara inyuma gusa. Kanaka uriyo ubwo afite imodoka, ubwo afite ipikipiki,
Ugafite, azafasha umwana wanjye, amwishyurire wenda, n'ishuri, ugasanga turabara ibyo by'inyuma gusa. Turajya mu mibare y'isi. Tutibuka yuko tugomba kureba ku Bukristu bwo tugiye guhitiramo umwana wacu. Kristo Yesu akuzwe. Ibyo mvuga ntibiriho mu buzima bwacu bwa Gikristo. Njye mbibona kenshi. Nk'ikenurabushyo duhura nabyo kenshi. Ariko rero tugomba kubikosora. Kuko twaba turimo tuyoba. Twaba turimo dutana. Ni byiza yuko uwo twahitiramo umwana wacu abaye afite bya bindi nahereho ariko ari umukristo koko usenga wubahiriza inshingano ze nk'umukristo muri kiliziya ntako byaba bisa ariko turebye bya bindi by'inyuma gusa ariko niturebe kuri ubwo bukristo bwo duhitiramo umwana wacu twaba twabyishe Kristo Yesu akuzwe tujye tubanza rero kureba n'ubukristo bw'uwo tugiye guhitiramo umwana wacu reka tube tugarukirije aho ngaho ibijyanye n'isakramentu rya batisimu tujye ku isakramentu ry'ukaristiya naryo ni isakramentu rigize ya yandi cya cyiciro cya mbere cy'amasakramentu yibanze twabonye ko ari amasakramentu atatu batisimu ukaristiya n'iki n'ugukomezwa ukaristiya muri gatigisimu twarayigishijwe ukaristiya ni isakramentu ririmo Yesu Kristo ubwe rwose umubiri we n'amaraso ye akatubera icyarimwe igitambo ifunguro n'inshuti tubana ukaristiya Yesu yaturemeye ryari kwa kane mutagatifu araye ari budu udupfire akaridusigira nk'ikimenyetso akaridusigira mu bimenyetso by'umugati na divayi ari nabyo dukoresha mu misa dutura igitambo cy'ukaristiya hanyuma rero Yesu Kristo akabidusigira kugira ngo agumye kubana natwe iteka ryose ubuziraherezo ukaristiya ntabwo nshaka kubigisha icyo ari cyo kuko twarabyigishije muri gatigisimu ariko nanone turebe uburyo tuyihimbaza mu buzima bwacu nk'abakristo nagira ngo twigarukire ku buryo duhimbaza ukaristiya mu gitambo cy'ukaristiya nyine mu misa kuko niho twongera gukora nk'ibyo Yesu Kristo yakoze kuri wa munsi twavugaga haruguru igihe yaramya ukaristiya kwa kane mutagatifu Yesu yitangaho igitambo nagira ngo twongere tugaruke uburyo natwe duhimbaza ukaristiya cyane cyane muri cya gihe cya misa igihe dutura igitambo cy'ukaristiya buriya njya nitegereza iyo tugiye guhabwa ukaristiya tugiye guhazwa njya nitegereza abantu baza guhazwa buriya niba hari ahantu mu misa umusaseridoti aba ari très attention kumva urwo rurimi ni mu gihe cyo gutura igitambo cy'ukaristiya ni ukuvuga kuva tutangiye isengesho ry'ukaristiya hagakurikiraho consecration tugakomeza duhazwa hariya hantu umusaseridoti aba kubera yuko ukaristiya ni isakramentu ririmo Yesu Kristo ubwe rwose Yesu Kristo aba ari aho ngaho ari kumwe natwe igihe umusaseridoti yamaze guha umugisha bya bimenyetso nyine twavugaga umugati na divayi Yesu aba yaje aba ari umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo igihe rero tugiye guhazwa hari igihe muza uzi ko umusaseridoti atabareba buriya abakureba rwose hari igihe umuntu aza avuga nisi uyu muntu muhe Yesu mwihorere
ariko nkagirira impuhwe ze nyinshi nkavuga ntiyemeye kwicisha bugufi nka mu Ukaristiya ugasanga umuntu aje guhazwa aje yirebera hirya no hino abakobwa n'abadamu mbabarire aje areba inzara ze ureba ntacyo bimubwiye cyangwa areba hirya no hino agira ngo hari abantu bamurebe ugasanga wagiye guhabwa ntabwo ari barangamiye uriya rero njye mba nabibonye kandi bo mpaza cyangwa se na mbere yo guhazwa umuntu wese urangaye mba mureba wenda si bose ariko abenshi mba mbareba mu guhazwa rero ugasanga n'igihe tuje guhazwa tugeze imbere y'umusaseridoti hari uburyo kiliziya yateganyije duhabwa ukaristiya budufasha kwiha icyubahiro kugira ngo tuyihabwe kiliziya iteganya guhabwa ukaristiya mu biganza uburyo tubigenza duhabwa ukaristiya ku kiganza turabizi nubwo hari ababicurika bwose babandi babicurika bongere ibikosore sibyo ra iyo tugiye guhazwa tubigenza dute hari ibiganza bibiri icy'ibumoso n'icy'iburyo ni ikihe kijya hejuru icy'ibumoso ababicurika babyumvise kandi hari abo ndeba bari hano ariko abakoresha imoso mumbabarire hari abantu nabonye yuko bashyira icy'iburyo hejuru kubera yuko akoresha imoso agatafatisha imoso yigaburira ukaristiya ariko ababikora nkana abo ngabo bikosore hari n'ubundi buryo rero uretse mu kiganza gusa kiliziya iteganya kuyihabwa ku rurimi nabyo nababonye hari abafite uwo muco mwiza nabyo ni ikimenyetso cy'uko duha icyubahiro Yesu Kristo uri mu karisitiya tugiye guhabwa mu kujya guhabwa rero isakaramentu ry'ukaristiya kujya guhazwa tujye twibuka yuko tugomba kugirira Yesu Kristo icyubahiro gikwiye kimukwiye igihe tugenda tumugana hari n'uwo mara guha ukaristiya wayimuhereza ukabona kuyigushikuza wajya kumuhereza ukabona aho kugira ngo ategereze yuko ushyira Yesu mu biganza bye ukabona wagira ngo mugiye kurwana agatazemera ngo yishikuza ukagira ngo afite ubwoba yuko utari mu yimuhe hari ibyo rero ntibikwiye tujye duha Yesu Kristo icyubahiro akwiye igihe tujya guhabwa ukaristiya tujya guhabwa umubiri wa Yesu Kristo ibyiza dukesha ukaristiya byo ni byinshi ntawabirondora ngo bive imuzi ni byinshi ukaristiya rero irimo ubukungu bwinshi mbere na mbere kuko ni Yesu Kristo ubwe tuba duhawe igihe tuyihawe ukaristiya rero tujye twibuka kuyiha icyubahiro ikwiye atari mu guhazwa gusa navugaga ariko n'igihe tugeze n'isakaramentu imbere y'isakaramentu ritagatifu cyagiye dushengerera igihe twinjiye hariya muri shapere tujye twibuka nk'icyubahiro gikwiye Yesu Kristo koko irindi sakramentu naryo dukunda guhabwa kenshi kandi ryangombwa mu buzima bwacu nk'abakristo turi bunahabwe mu kanya isakramentu rya penetensi isakramentu rya penetensi nk'isakramentu rigeze cya gice twabonye yuko ari igice cy'amasakramentu yongera kutwunga n'imana igihe twatandukiriye tugakora icyaha cyaha kidutandukanya n'imana isakaramentu rya penetensiya yongera kutuvura kuri roho penetensiya idukiza icyaha kongera kutwunga n'imana ndetse na bagenzi bacu n'abavandimwe nayo twongere turebe uburyo tuyihabwa ndetse n'uburyo twitegura kujya kuyihabwa ese buriya mu kwitegura kujya guhabwa isakaramentu rya penetensiya tubyitegura uko bigomba urangiye mbyibaza iyo ugeze imbere y'umusaseridoti wibuka kuvuga ibyaha byawe byose
kugira ngo Yesu Kristo akubabarire. Ntekereza yuko hari abaza bakabana besha, hari uzo kumva arakikira icyaha, kumva ntashaka kukivuga, ukayoberwa ubwoba afite. Icyaha waragikoze, urashaka ko Yesu Kristo akubabarira, kuki wagira ubwoba bwo kukivuga? Usanga uranyura hirya no hino, vuga icyaha uko wagikoze kugira ngo Yesu Kristo akubabarire. Mu ntebe ya penitensiya, Yesu Kristo mu musaseridoti aba yiteguye kudukiza icyaha icyo ari cyo cyose twicujije nta buryarya. Tujye twibuka rero no kuza guhabwa iryo sakramentu, twabanje kwitegura neza, twabanje kuzirikana ku byaha byose twakoze kugira ngo tubyereke Yesu Kristo nta buryarya, ntacyo tumuhishe, ntacyo tumukinze, kugira ngo Yesu Kristo adukize. Yesu Kristo ahorana impuhwe nyinshi mu isakaramentu rya penitensiya, aduha imbabazi z'ibyaha byacu, atugirira impuhwe, akatubabarira, ariko natwe tujye twibuka yuko tutagomba kugira icyo tumukinga, kuko ibyo tuba twarakoze tuba tubizi neza. Isakaramentu rya penitensiya naryo ni ngombwa kuko ritwunga n'Imana, rikatwunga n'abavandimwe bacu, ariko tujye turyitegura neza. Kandi turihabwe kenshi, turihabwe kenshi. Njye ntekereza iyo umuntu amaze umwaka ibiri itatu adahabwa penitensiya, nkibaza uko aba ameze kuri roho ye. Tekereza umaze umwaka utajya muri dushe, utoga, umubiri wawe umeze ute? Mumbwire namwe, umubiri wawe umeze ute? Uzarabe nimaze wenda umunsi umwe, birashoboka umaze iminsi ibiri utoga, utangiye kumera gute? Ubanza nawe ushobora kwihunga kubera impumuro iba gusohokamo, ushobora kugenda wihunga, ariko nta uhunga ikimurimo. Ni ukuvuga rero, niba isakaramentu rya penitensiya ridusukura kuri roho zacu, tekereze iyo tumaze ukwezi, amezi abiri, amezi atatu, umwaka umwe, ibiri, itatu, udahabwa rya sakaramentu, ubwo roho yawe imeze ite? Icyo kibazo mujya mukibaza, ubwo roho yawe imeze ite? Gereranya na wa mubiri nyine utoga, utagira aho utuza, byaba bitangaje. Tujye twibuka guhabwa iryo sakramentu twiteguye kandi kenshi, twibuka guhabwa iryo sakramentu neza twiteguye kandi kenshi gashoboka. Njyewe buriya mu gihe cyo gutanga isakramentu rya penitensiya, gerageza kuritanga uko nshoboye mu bwitange bwanjye bwose, ariko n'imbaraga nkeya zanjye nazo zirashoboka, sinabihakana. Munaniro ushobora kuza akagira abo ntayiha kubera yuko nananiwe, ariko umusaseridoti mu gihe cya penitensiya ahora yiteguye kuyiha abantu bose baje guhabwa iryo sakramentu. Hari n'ibihe kiliziya yateganyije byibuze kugira ngo ujye uhabwa iryo sakramentu mu mwaka. Ibihe bikomeye kiliziya iduteganyiriza murabizi, ibingahera igihe cya igisibo cya diveni. Muri ibyo bihe bikomeye byibuze tujye twibuka guhabwa iryo sakramentu rya penitensi. Nubwo twakagombye kujya turihabwa, nari ngiye kuvuga ngo buri munsi, ariko buri munsi wenda ntiwabasha kubona umusaseridoti, ariko buri cyumweru uriya muri gahunda za paruwasi iyo ariyo yose tugenda duturukamo, haba hari gahunda ya penitensiya muri buri cyumweru, byibuze umunsi umwe mu cyumweru ari iyo gahunda ya penitensi, kuko ba tuzi ko ari sakramentu rya ngombwa. N'igihe wumva wakoze icyaha wumva kikuremereye ku mutima, si ngombwa yuko utegereza wa munsi, ushobora kujya gushaka umusaseridoti ukamwaka iryo sakramentu rya penitensi udategereje cya gihe cyateganyijwe, kubera yuko
wumve icyo cyaha kikuremereye. Irindi sakramentu rero naryo rijyana na penitensi narivuzeho, ni amasakramentu agize cya cyiciro cy'amasakramentu adutabara mu gihe cy'ibyago cyangwa se igihe cy'amage. Nari mpereye kuri penitensiya, sakramentu ridusukura kuri roho, hakaba na rya sakramentu riri muri icyo cyiciro, sakramentu ryo gusigwa kw'abarwayi. Ryo ni sakramentu rya ngombwa mu buzima bwacu nk'abakristo, cyane cyane yuko mu buzima busanzwe indwara ari kenshi zitwugariza. Buriya twavuye n'iwacu hari abarwayi benshi tuzi cyangwa twasize, tuzi barembye, badusabye no kubasabira muri iri sengesho. Kiliziya rero muri ya masakramentu tureresha, iryo sakramentu rirahari, ariko twibuka ko rihari hari. Sakramentu ryongera ryifitemo ububasha budukiza indwara, ariko rikongera no kudusubiza imbaraga kugira ngo tubashe gukomeza ubuzima busanzwe, imirimo yacu isanzwe. Isakramentu yo gusigwa kw'abarwayi, hari imyumvire rero nabonye nanone usanga tujya kubwira umusaserdoti ngo aze aho isakramentu yo gusigwa kw'abarwayi umurwayi wacu igihe tubona ari mu bihe bye bya nyuma agiye kunogoka. Kandi iryo sakramentu ubundi rigenewe umuntu wese wumva arwaye, wumva afite intege nkeya kubera uburwayi. Ntitukajye rero twibuka kubwira umusaserdoti igihe uwo muntu tubona ageze mu bihe bya nyuma. Hari n'igihe baduhamagara wagenda ugasanga umuntu ntakibasha kuvuga, kandi ubundi burya kugira ngo uhe umuntu isakramentu ni byiza yuko uwo muntu yaba agifite ubwenge, mubasha kuganira, akibasha gutekereza kugira ngo wumve yuko afite icyo cyifuzo cyiza cyo guhabwa iryo sakramentu. Hari igihe rero twibuka kubwira umusaserdoti umuntu yageze mu bihe bye bya nyuma, habura igihe gitoya umwuka ushire, ntabwo byaba bikwiye nabyo. Tujye twibuka kumutabariza igihe tubona akibasha, agifite imbaraga, akibasha kuvuga, akibasha gutekereza neza, ku buryo mu kuganira n'umusaserdoti amugezaho n'icyifuzo cye, kugira ngo mu kumuha rya sakramentu umusaserdoti abashe no kumuturira icyifuzo cye ku Mana. Kubera yuko burya iyo umuntu arwaye bafite wenda n'icyo yifuza yuko Imana, afite icyifuzo ashaka kugeza ku Mana, agashaka kukibwira umusaserdoti, ariko rero iyo wa muntu umwuka washize ntabwo yabona uko abibwira umusaserdoti. Tujye rero twibuka gutabariza abarwayi bacu igihe batageze kuri wa munota wa nyuma gusa. Igihe umuntu yumva arwaye, yibuka guhamagaza umusaserdoti aza muhe rya sakramentu, ariko bitageze muri cya tutarinze gutegereza kwagera muri cya gihe gikomeye, muri cya gihe agiye gushiramo umwuka, muri cya gihe agiye kuva kuri iyi si, ntabwo byari bikwiye. Tujye duhamagara umusaserdoti igihe tubona akibasha kuvuga ndetse agifite n'ubwenge buzima. Isakramentu kandi ryo gusiga kw'abarwayi hari ikindi nari nibagiwe, ntabwo rivanaho yuko tujya kwivuza ku baganga Yezu yahaye ubwenge kugira ngo bajye batuvura. Sakramentu ryo gusiga kw'abarwayi ntabwo rivanaho kujya kwivuza kwa muganga, ko nako tujya tukamenya. Ntabwo waba urwaye malaria, wenda niyo dukunda kurwara kenshi, ntabwo waba urwaye malaria uzi neza ko ariyo ngo utekereze yuko isakramentu yo gusigwa kw'abarwayi riri bukize umurwayi kurusha ibinini byakozwe
n'umuganga Imana yahaye ubwo bwenge bwo kugira ngo nawe mu bumenyi bwe abashe gukiza abantu. Tujye tubanza tujyane umurwayi wacu kwa muganga, n'abaganga Imana ibakoreramo, Yesu Kristo niwe uba warabahaye ubwo bwenge bwo kugira ngo bavumbure iyo miti ikiza indwara z'umubiri, ariko n'iryo sakramentu rikaza ryunganira. Tujye tubanza kujyana umurwayi wacu kwa muganga kugira ngo ubwo bwenge Imana yahaye abaganga bubanze bukore, igihe butabashije cyangwa se buze bwunganirwa na rya sakramentu na ya ngabire ituruka mu isakramentu ryo gusigwa, ariko ikaza yunganira bwa bumenyi bw'abaganga, kubera yuko nabwo ni Yesu Kristo uba warabutanze kugira ngo bufashe budufashe mu buzima bwacu bwa buri munsi. Nitwibuka kubajyana kwa muganga hanyuma tubone kubatabariza umusaseridoti. Amasakramentu muri rusange harimo ubukungu bwinshi, ubukungu bwinshi cyane cyane ko ariho Imana yongera kutugaragariza impuhwe zayo mu masakramentu. Nk'ibimenyetso bigaragara Kristo yasigiye kiliziya ye kugira ngo bijye biyifasha kutagatifuza abana bayo, amasakramentu ni ngombwa ko tuyahabwa kandi tukayahererwa igihe, kubera yuko nyine yongera kudutagatifuza, akongera kuduha inema dukeneye mu buzima bwacu bwo kuriroho. Amasakramentu ni ngombwa yuko tuyahabwa kandi tukayahererwa igihe. Uriya njya ntekereza nk'abantu bava muri kiliziya bagiye mu yandi matorero cyangwa amadini yandi, njya nibaza ikintu baba bakurikiyeyo njyewe nka kibura, kubera yuko muri kiliziya nta kintu tudafite. Amasakramentu duhabwa iyo munsi twibanzeho, ikintu cyose wakenera mu buzima bwawe bwa buri munsi amasakramentu birimo, byose birimo. Buriya rero njya ntekereza abantu mu kanya batubwiraga yuko iminsi yashize twagiye dukurikirana za nyigisho zidufasha kongera kwirinda cyangwa se kujya tumenya ya madini y'iki gihe y'inzaduka, wenda bita amadini y'ubuyobe. Ariko ayo madini ni ukuvuga nibaza umuntu yajyamo icyabakurikiyemo, nta sakramentu bagira, kandi amasakramentu twebwe niyo adufasha kwitagatifuza. Nibaza rero icyo umuntu abakurikiyeyo singibone hafi, wenda haba hari impamvu umuntu agiyeyo ntabwo mba nyizi, ariko ntabwo mba ntekereza ubigereranyije n'ubukungu dufite muri kiliziya, ntabwo mba numva ikintu cyakurura umuntu kimujyana aho ngaho. Amasakramentu rero Kristo yasigiye kiliziya ye arimo ubukungu bwinshi bwakagombye kudufasha gukomera ubu Kristo bwacu, ndetse akanadufasha gukomeza abavandimwe bacu. Amasakramentu ni ngombwa ko tuyahabwa kandi tugakangurira n'abavandimwe bacu kuyahabwa neza kandi kenshi, kuko arimo ubukungu bwinshi. Niho Imana yongera kutugaragariza impuhwe zayo. Amasakramentu ni nk'imiyoboro Imana inyuzamo impuhwe zayo kugira ngo idutagatifuze. Tujye tuyahabwa kenshi rero, tuyahererwe igihe, dukangurira abavandimwe bacu batayahawe cyangwa se batarayahabwa tubakangurire kuyahabwa kandi kenshi kandi neza. Amasakramentu ibimenyetso bigaragara ariko aduha ubuzima cyangwa se aduha inema kuri roho zitagaragara, izo ngizo zongera kudutagatifuza tukongera tukaba bashya kuri roho. Ubuzima bwacu mu bantu bacu n'Imana ukongera ukivugurura, tukayivugurura.
amasakramentu niyo adufasha kugira ngo dukomeze kunga ubumwe n'Imana cyane cyane duhabwa neza ayo masakramentu. Kongere natwe rero twisuzume uburyo duhabwa ayo masakramentu Kiliziya iturereje. Ese aho nitwaba tuyakerensa wenda rimwe na rimwe, ariko buriya padiri ampaye koko penitensia ibyaha ndabikira? Hari uwakwibaza wenda icyo kibazo ko yaba ari sekibi tumukibaza. Amasakramentu ntitukayakerensa, ni Kristo wayasigiye Kiliziya. Kiliziya nayo igaha ububasha abantu bamwe na bamwe kugira ngo bajye bayaha abandi ba Kristo. Iyo umusaseridoti atanga amasakramentu, ni Kristo ubwe uba utanga iryo sakramentu. Hari imvugo ikunda kuvugwa, urugero wenda nko kuri batisimu, iyo Petero abatiza, ni ukuvuga Petero intumwa, ni nawe Yesu yashinze agize umushumba wa Kiliziya wa mbere, iyo Petero abatiza ni Kristo ubatiza. Niyo nabingiye kuvuga ngo Yuda umwe wagambaniye Yesu, iyo nawe abatiza ni Kristo ubatiza. Iyo mvugo rero icyo ishatse kuvuga ni ukuvuga ngo amasakramentu ntabwo agira ububasha kubera ubutungane bw'utanga iryo sakramentu. Ibyo mwari mubizi, hari igihe iyo tujya gushidikanya iyo nyine sekibi yakujemo akakubwira ati ese buriya mupadiri wenda kutuzi ko nawe wenda ari umuntu nkawe, ese ya sakramentu aguhaye rifite ububasha koko, rirafata? Rijya abakristo ibibazo nk'ibyo. Nyamara rero umusaseridoti ni ikimenyetso cya Kristo wagati mu bantu, ko yaba ameze kose, isakramentu atanze yaba ari umutagatifu nubwo nta mutagatifu kuri iyi si, yaba wenda ari umuntu urangwa n'intege nkeya, iyo atanze sakramentu ni Kristo ubwe utanga iryo sakramentu. Amasakramentu rero ni imiyoboro Imana inyuzamo impuhwe zayo kugira ngo izo mpuhwe zayo zidufashe, zongere zituvugurure, zidutagatifuze, zongere zidufashe kwivugurura mu Kristo bwacu. Tujye duherwa rero amasakramentu igihe kandi tuyahabwe kenshi. Nagira ngo rero mu gihe turi buze kujyamo mu kanya cyo kujya kumedita, kwitekerezaho, dutekereza ku Bukristo bwacu, twongera kwigarukamo, twongere dutekereza uburyo duhabwa ya masakramentu Kiliziya turereje, uburyo duhesha amasakramentu abana bacu. Ukanya navugaga bya bindi bigenda byonona guhabwa isakramentu neza, cyangwa se abantu bagenda basa naho bayoba bigatuma badahabwa amasakramentu. Twongere tuzirikane kuri ibyo byose byatuma udahabwa isakramentu, cyangwa se byatumaga urihabwa uko bitagomba, kugira ngo natwe tujye tubyirinda. Kuko amasakramentu ni ngombwa mu buzima bwacu nk'abakristu, ni ngombwa mu buzima bwacu bwa Gikristu, kuko niho Imana yongera kunyuza impuhwe zayo kugira ngo dutagatifuze, kugira ngo twongere twunge ubumwe nayo. Tujye rero tuyahabwa kenshi, dukangurire n'abavandimwe bacu kuyahabwa. Reka dusoreze ahangaha. Wasanga iwanyu hari abantu banangiye umutima banze kuyahabwa, ariko ni ubutumwa bwacu nk'abakristu, ni ubutumwa bwawe mubashije kumva inyigisho, kumva yuko amasakramentu ari ngombwa, wongere wigore wegere umugenzi wawe utarahabwa amasakramentu,
mwegere umwigishe umukangure kugira ngo nawe ahabwe amasakramentu yongera avugurure umubano we n'Imana ku izina